Waramutse neza muvandimwe, nkwifurije umunsi mwiza, nkwifurije igitondo cyiza cy'itariki ya mbere z'ukwa karindwi, tariki itwinjiza mu gihembwe cya gatatu cy'umwaka, nkwifurije kuzagira ishya n'ihirwe muri iki gihembwe twinjiyemo, kizakubere igihembwe cyo kwegera Imana, kizakubere igihembwe cyiza cy'imigisha. Ijambo ry'umunsi usanga mu gitabo cya Zaburi, igice cya 23, turagisoma cyose. Ahanditse ngo: "Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, unsize amavuta ku mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Ni ukuri, kugirirwa neza n'imbabazi bizanyumaho iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen." Muvandimwe, iri ni ijambo tubwiye uyu munsi, ijambo ritubwira yuko nubwo twanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, nubwo twanyura ahantu hakomeye, nubwo twanyura mu bibazo bitangaje, bibabaje, ariko dukomere ku Uwiteka. Ngo ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyumaho iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Muvandimwe, ndagusaba kugira ngo uhame ku Uwiteka muri iki gihembwe cya gatatu, ukite guhama ku Uwiteka, ukite kwegera Uwiteka. Muvandimwe, iminsi iratambutse, igice cya gatatu twinjiyemo turenze igice cya kabiri, bisobanuye ko umwaka ugiye kurangira. Hama ku Uwiteka, komeza umwizere, azabana nawe, azaguha umugisha. Ngo unsize amavuta ku mutwe, mu gikombe cyanjye kigira ute? Kirasesekara. Unteguriye ameza yanjye imbere y'amaso y'abanzi banjye. Niyo Imana igukoreye muvandimwe, niba ubyizeye, reka ubyakire, ubigenderemo, kandi Imana izabigukorera. Reka dusenge. Imana yacu, tugushimira kubw'iri jambo ryawe, tukweretse igihembwe twinjiyemo, tukweretse Imana uyu munsi wa kabiri, tukweretse Imana abavandimwe, reka ugendane nabo, reka ubayobore, reka Mana kino gihembwe twinjiyemo kibe igihembwe cyo kukwegera, kibe igihembwe cyo kugendererwa nawe. Gendereza inshuti, bavugishe, baha umugisha, barinde, mu izina rya Yesu.